Rero guhera uyu munota aho kugira ngo uzanyicire umwana ari umwe nabyaye, amagini iwanyu atazanyicira n'umwana. Amakimbirane mu miryango no kwihambira mu rukundo. Ndabazi, ndabivuze. None nyoko bayamenye atari wowe ubajyanayo. Ozi mama yazino ujya pfutse bamujyanaga, so bamujyanaga. Ariko se nyoko yabari ikigoryi wagira ngo nkore iki? Uri umuntu mubi. Jewe uranyubahutse ngo ndi umuntu mubi. Nshaka kuba narakwibeshye. Wanyibeshye, waranshatse. Waranshatse kugira ngo wanyibeshye. Wiyegereza famiye zacu ikintu cyane cyane cyane. Sinzongera kumura kuziyegereza. Muhombye nta kintu nahomba. Abakobwa ni benshi. Nta mahembe azamera niko nakubwiye. Niyo utamushaka azashakwa n'abandi. Ntaranarengerana, urumva? Katubereke. Ntararengerana, umwana ye ntashaje, nta mvi wamubonyeho, nta n'iminkanyara afite. Nashakaga kumenya kuri ko ibintu numvise, reka tubereke. Genda ahubwo mbura umuntu mbona ivumbi. Urandeba iki? Ntago nzi. Soni. Bantu ubundi izo mpugira ngo zigire ubwenge. Nanjye nanibeshye ngo mbonye umukwe n'ufite amapariyo. Ahubwo aho ndi ni ukunyangana ko natinzemo. Murumuna wanjye yarapfushije umugore mbura uko nza. Nkizaye neza muganira kamanze nyereyo. Cyane ko afite n'ubukwe muri iyi minsi. Ariko icya mbere ni uko nahageze kandi nkaba nasanze muri amahoro. Yeah, that is important. Kandi rero buriya ni karibu. Business se zo zimeze gute? Abantu business ubundi sibyo ko ibintu by'imisoro muri minsi babizamuye. Barabizamuye. Ariko nta kundi. Nanjye hari ibyo maze iminsi irimo gukora. Birimo biraza neza rwose, agafaranga ko nzakabona neza. Ariko se abagabo naguhuje nabo bimeze gute? Turimo turakorana neza cyane, business ihagaze neza 100%. Cyane. Wewe ndakwizera. Ntuzi se? Cyane rwose. Urabizi neza yuko nkunda amafaranga kandi nzi no kuyashakisha. Cyane. Chérie. Yes, amen. Komeza muryoherwe. Naryoshye. Ndeba nabi. Ako papa njye ikibazo. Muba mubona ndi umwana, muba mubona ntatekereza, muba mubona sinzi nk'ukuntu mumfata. Sinzi ukuntu mumfata, nimba mubona nyiri uruhinja simbizi. Mama ahora ateza ibibazo hano muri uru rugo byaranshanze. Ubwo uzi none ibintu mama yakoze uyu munsi. Nifashe mva ku muhanda nsanga ari kubara do imeze yose yuzuye amafaranga. Ngize ngo ndamubaza ngo avuye, mbaza ngo yaravuye he. Yarakuye he amafaranga se? Urandeba se ndabivuga. Bivuge. Urabona ndwaye umutima njyewe? Njye nta mutima ndwaye. Ase ceceka ku mwana avugira. Nawe ntuncecekeshe. Ntuncecekeshe. Wakemera ko Fred yagarutse muri uru rugo none agampa mama amafaranga ngo nkunde nsubirane nawe? Ukunda usubirana na Fred? Ntabwo bizi wowe. Kagahungu ubushize nerukana yari yakwireba. Kagahungu kurukarakaka. Mana, noneho mama ndanje nanabimubwiye aho kugira ngo yumve ikosa akoze aranuka. Mama reka nkubwize ukuri. Warangije gucuranga? Wese wacuranze nta muziki yawe ufite. Nta ntambara ashaka. Itonde uretse gato. Urancecekesha. Arimo aravuga siki? Nyine ibyo avuga nibyo. Ayo mafaranga urayafite? Do yayashyizemo hano no mu isutiye. Ari hehe? Urabona amafaranga arimo? Ufite aho wayajyana. Ujye uvuga ibyo uzi. Umva nkubwire rero mama fi. Mama fi. Menya ko ndabikubwiye. Mbisubiremo. Fred se mushaka mu. Nanjye nawe nshaka kari kanazi kakambeshye kakambenga ku munsi w'ubukwe. Nawe nshaka. Umva fiye, mva mbikubwiza ukuri. Niba yamuhaye amafaranga amujyane. Cyane rwose. Nzashyingira umukobwa wanjye. Umuhungu ushaka. Uzamushyingira kandi yakunze. Umwana afite amahitamo ye, ntabwo ugomba kumuhitiramo. Ese ayo mafaranga wibwiye ko ariyo azamushaka? None se mbere ko ariyo yabahaye byamubujije kujya gufata undi umugore utabyara? Urumva ubu umwana wanjye uzagumya umukinishe umucuruzi. Uyu nguyu ni igicuruzwa se? Nimba akeneye ibicuruzwa azabyara ibindi. Mama Fiyo, fata amafaranga wasubize Fred cyangwa se ugenda kurongora. Wayampaye wayambonanye ayo mafaranga baguhaye, ndavuze ngo yasubize Fred. Ngeyo mize se nduka ngiye mfata amafaranga ngewe ngende nyaheze Fred, ntabwo iyo mize nduka. Ngewe nsubiza amafaranga. Ngomba kubana na Oziri. Ibintu bya Fred kira kintazi amarira yanteye arahagije. Oziri iyaba aruzi ibyo mukoreye. Umukoreye iki mama? Umukoreye iki Oziri? Mamukoze iki Oziri? Umva Oziri umukozi biki? Kandi mama usigaye urumva Oziri umukozi biki? Ndabiyamye ubu mfite amafaranga yanjye we imumenyere. None se Oziri mumenyere mfite amafaranga yanjye di. Ngo tubwire ibya Oziri basi. Tubwire ibya Oziri. Mubanze mumbwire ngo munsabe imbabazi. Nta mbabazi tugusabye. Muzirike. Ibyo koze ndabizi. Gusa menye ikintu iki kimwe. Menye ikintu iki kimwe. Niba ndi umugabo mu rugo, shyira amafaranga Fred, cyangwa se niba ntari umugabo mu rugo umusanga. Uza abagabo beza bari hano hanze. Hako abagabo ndatisha, abo bagabo nabaye. Uza abagabo beza hano hanze bananshaka. Baragushuka. Genda. Nje ndavuze ngo amafaranga kuri Fred cyangwa se nawe mujyana. Ntayo nasubiza. Ntayo nasubiza. Mukobwa ibya Oziri urumva? Ibya Oziri ndabikurikirana. Menye ibyo yamubwiye. Urumva? We tuza nta kibazo ufite, uzarongorwa n'umuntu ufite amahitamo yawe. Mubwire ijambo rimwe, sibyo? Waranzutaguje aha nahe kuva kugera tugapanga ibintu byose. Ndajya mubwire ijambo rimwe nifuje kukubwira kuva kera. Niko Angela, nta n'udupera wanzaniye ko? Nawe urakana kabi. Abana bamaze gusa nk'abanyamujyi. Nasa neza. N'inzara narasize. Reka nze bakurabira icyo kurya de. Kirere! Kirere! Siko mpamagara Kirere nkumva haritaba benshi. Muri bangahe? Naje. Ndi kukubona ko waje. Tubakora iki se mama? Shinguka hejuru icara. Uyu ni umwana wanjye yitwa Ange. Yego. Genda umuzanire icyo kurya. Ariko kubera ko aje amasaha yo kurya yarenze, ibyo kurya byashize. Ntuki wa mukobwa. Ibyo kurya byashize? Si mama, sinkubwiye byumvikana. Ariko wa mugana ukoresha ni nuko inda yawe ireshya. Bya biryo byose wa muceri wose twatetse nazafite wabimaze. None se mama, ko nawe utigize umbwira ko ari buze imvura yakubwirwa n'iki ko ndi umusigire? None byose wabimariye muri uwo mufuka wawe. Byose. Nose ntabwo wariye. Turaturya tubiri wampaye nitwo uvuga ngo ibiryo byashize. Mama nigize nza kugutamika. None se buriya uriya mwana yabakira ari ahangaha. Nabwo uba wamucuze. Umwana wanjye uba wamucuze. Oya ibyo ngibyo ubwo byari bitangiye kuzana andi mahane kuko naho hari tubyihorere. None se mama, niba nkubwiye ko ibiryo byashize urumva ari kusa nkoze. Ndakuzi n'inda yawe ndakuzi. Dore ko umva uyu mwana umurebe wirebe. Uyu ureba? Umurebe wirebe. Ibintu byo kumwicisha inzara ibyo ngicyo ubicikeho. Ibintu byo kujya umuhenesha nk'uko uhenesha umwuzukuru wanjye, ibyo bintu bicikeho. Itonde ngo nk'uko umenesha umwuzukuru wawe. Buriya uzi iyo umpekeye umwana wanjye ukamucirika ukamera nk'ikirungo ukuntu bimbabaza. Sima ibyo ni sinzi ko twabyarangiye. Wari uzi ko nabyibagiwe? Wari uzi ko nabyibagiwe? Ntabwo nabyibagiwe, buriya byarandiye, byandiye ahantu shaho byarandiye. Ibyo bintu utangiye kuzana ibindi bintu bitarimo. Ariko kumbona ushaka kunkanga we. Reba ukuntu uvuga ugira icyo ukuboko imbere yanjye. Uwo muntu ubabwira umuzi. Sinakubwiye ngo tuzubahane. Ntubahuri Marita wanjye. Sinakubwiye ngo narakubajije ngo uri umugore mu rugo nzabimenye. Uri umugore wa Zozeri. Nta kibazo. Nta kibazo. Uko ubishaka niko bizaba. Niba ushaka ko tuzaduha duserera tuzahora duserera. Kuko niko mbona ubyifuza. Nari nzi ko ibintu byarangiye ndwagarura. Wahashye. Nahashye se ubwo ngubwo niwo mbwira guhaha. Ugomba kujya guhaha uyu mwana aje ashonje. Ntabwo ushonje mwana we? Ndashonje. Umva umwana wanjye arashonje, genda ujye guteka ibindi bireke, ndaje ngufashe imirimo, genda uhite ujya mu byo guteka. Mutekere isaha se, ategereze nteke isaha zo kurya nizigera ararya. Ubu uragira ngo nsakuze rero ngo umwana wanjye agira ngo ngwiyo ndi Kigali ndasakuza? Uragira ngo agira ngo ndasakuza? Umva mubyeyi we, buri gihe duhora dupfa ikintu nk'iki ngiki. Ese tuzazane Ozili tumwicaze hano tumubwire? Haguruka mve imbere, genda ujye mu mirimo yawe. Nagira ngo nkwereke umwana wanjye, umurebe wirebe, urumva? Umurebe wirebe. Umva nanjye nkubwire, igihe cyose Ozili ataraza ngo tubiburane, nta kintu na kimwe uzongera kumbwira. Ujya kuva ko utari buteke? Ntabwo uteka kire, ntabwo uteka. Nshaka ndabikora cyangwa simbikore. Uretse zo ziraze, uretse zo ziraze, uretse ze umaze kwitereka. Nta mugayo waje ufite imikeke ku mirenge, uca amashuka ubyukana amashukamo imyate yarakurenze, none umaze kunyera. Uziko mukara agakobwa kari kameze ukunze bwa mbere, ye baba we, nasanze gafite ibintu imyate yarakarenze, ikirenge cyanjye kiranyerera, yari afite amaga anje. Uziko mukari karashukuye, none kari kurya imitsi y'umwana wanjye, umwana wanjye ibyo yaruhiye. Tugende nkwereka ku cyumba aho tuzajya turara. Ngira ngo se genda ashaka kugenda njyahe. Nimba hari igihombo nagize ni ukubyarwa nawe. Ahubwo vuga ngo niba ari igihombo nagize ni ukubyara inkunga. Mwana humura, ongera wicare gato nkubwire. Umva, ongera wicare gato. Wowe ahubwo wowe na so ubugome n'ububi mugira nibwo bwatumye ureshya gutyo. Umva nkubwire, njye nkishakana na nyoko uyu nguyu nta mahoro nigeze ngira. Umva, nyumva ndeba genda isi. Wabyarwa n'iki ngiki ukaba uyu nguyu kuva mushaka nta mahoro nigeze ngira mu buzima bwanjye, ahubwo igihe cyose aho amaza kunyeke. Ubu rero nari kugira amahoro kuko niboneye akazi mpembwe 100,000, urumva nkazana iyo mico niyo nika kagahenge wabona gafite. None umva birongeye bisubira urutubi, use nzagire. Wahora unyangisha papa ngo nago ngo ngome ngo atanga amafaranga, kumbi nibyo ngibyo burimo. Uyu nguyu wagira ngo aremye mu mafaranga, ubundi uremye mu note cyangwa uremye mu bice. Aho naba ndemye hose kankubwira ayo mafaranga azaguta ku gasi kamwuri. Ngo amafaranga yawe ukunda amafaranga, nge ndavuze ngo uravuze iki? Ndabisubiramo, Fred umuhe amafaranga ye. Urumva ntabwo umwana wanjye ari igicuruzwa. Icyo utaruzi unakurugutura amatwi cyumve. Yewe mama fiye yo miza sinjya nduka. Ikindi kandi kubona injye utunga intoki ngo ngire ngo nkurugutura iki? Kurugutura amatwi nyumve. Narakubwiye ngo ndavuze ngo papa fiye ndavuze ngo narakoroheye burangiye ndagucira bugufi papa murekere. Wowe nunga intoki ukanga ngo nkurugutura amatwi njye ngutunze. Ntega amatwi nyumve mama fiye waruzi ntago ari ukibona ubu ngubu ngo mfate uko wiboneye, ngo mfate uko wishakiye. Murekere gabanya amagambo. Noneho niba ngo utanshaka muri uru rugo bana n'umukobwa wawe ye kashi zanjye ndazifite. Basi se warangije ngaho genda. Wakubona uri umugore cyuzuye. Reka ukuntu abantu bose bambwa ufite umugore mwiza, ufite umugore mwiza, kumbi narasaze. Urumva ni kuriya no buriya ntukagire no mu cyumba ni ukuriya. Njye ntangiye gutekereza ikintu kimwe. Uzi papa, ntangiye gutekereza ko mama atari we wambyaye. Aya? Nta kuntu umubyeyi yabyara umwana ngo narangiza amucuruze, uwo musore uciye, umugabo uciye igisaza. Bamubwire tuza ibitekerezo byawe ntibijye kure. Defo ya mama wawe ndayizi, sibyo? Agira ikibazo cyo gukunda amafaranga. Buriya nanjye mfite amafaranga menshi yatuza, wabona atuje. Ntabonaga ko mu minsi ishize twe dufite agahenge, yatuza. Wowe mwihorere, buriya ni turiya dufaranga ikaragamo ndaza, ariko ndashaka ukuntu turi buze kubiganiraho buriya. Ariko tuza, humura, umugabo wawe ni wa wundi ujyanye n'amahitamo yawe, sibyo? Humura, ngiye kari akagabo, ahubwo ngiye gushaka ukuntu nkiyama nanakiyamere. Harya ugira nimero zako? Ntazo nkigira, se naba nzitunze menye. Yaba we, iyo mba mfite nimero ze, ariko ndaza uzinshakire buhoro buhoro. Nge nzamuhamagara mubwire ndakwiyamye mu rugo rwanjye. Kandi kuva ubu ujye unataha kare, ujye utaha kare, kariya kagabo gatanga amafaranga katazatanga amafaranga bakaguterura. Urumva? Cyangwa se kakabona byanze burundu kakakwicisha. Urumva? Mwana wanjye ujye utaha kare, wimenye, ntakagira abantu bakugenda bakubwira ngo ngwino dusure, ngwino ugire wimenye. Urumva? Naho ibya nyoko n'amafaranga byihorera. None se azajya no kukubeshayo? Amakimbirane mu miryango no kwihambira mu rukundo, kubura uwo wakundaga rimwe na rimwe iteka, kubura urubyaro bamwe duhitamo kurushakira hanze, kutanyurwa mu kazi ugashakisha izindi ndamu. Ubuzima ni urugendo.